Ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza cyane tubahaye ikazano kuri Kigali Pele Stadium cyangwa se KPS Kigali Pele Stadium naho makipe yombi agiye kuba agera ahanga hanitwa Elike Munyantore Karikeza bahaye ikaze kuri no stade giye ko yakira imikino ibiri mukanya gato ku isa isa 9 Rayon Sports akira ikipe ya Bugesera hanyuma ikipe ya APR Football Club ku isaha y'isamo yazuzuye neza cyane ize ko yakiriye ikipe ya Gasogi United numukino ukomeye ngira ngo reka duhere ku mukino wa mbere ngira ngo mumugena mubibona mu kanya gato Rayon Sports giye kuba yinjira hangaha no mukino avuga ko kwari gukipe Rayon Sports biteguye neza cyane kuba bagenda babona insinzi bigendanye n'imikino agiye itambuka icyo nakubwa nuko mu ncuro 17 zimaze guhuza kipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Bugesera Bugesera imaze gutsinda inshuro imwe mu mateka yayo Rayon Sports muri champion y'icyiciro cy'ambere inshuro zigera kuri 15 Rayon Sports arazitsinze hanyuma banganya inshuro imwe byo rero byumvikana yuko ekipe ya Rayon Sports isanzwe ishobora ekipe ya Bugesera Football Club hanyuma icya kabiri nuko navuga yuko ekipe ya Rayon Sports ndagiye yitwara cyane hereye mu mikino ya gicuti yagiye kina gukina ekipe ya Mukura Victory Sport bakaba babona insinzi y'igitego kimwe ngirango nko kumubireba neza cyane abona abasore b'ikipe ya Rayon Sports bose yamaze kuba bahagera neza cyane barangajwe imbere na Captain Muhile Kevin akaba yamaze kuba ahagera uwo ni Captain wa Rayon Sports nawe akamaze kugenda ahagera hanyuma abandi bakinyi bagiye batandukanye bose barimo ndimo ndagenda mbona uwitwa Azizi Basane arahari ameze neza cyane muri aka kanya tuvugana abakinnyi cyangwa se bari muri bisi bagiye kuba basenga bashimira Imana yuko byibuze urugendo rw'uko aho bavuye ikaba ibageje hano kuri stade ya Kigali Pele Stadium ara mahoro abo rero nabakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports ku Rwanda hareba witwa Azizi Basane ndimo ndahabona uwitwa Fali Nganye ndimo ndagenda mubona aye nako nanone n'indi modoka nayo ndimo abayobozi nako amaze kugenda bahagera neza cyane iyo ni ikipe ya Rayon Sports imaze kugenda isohoka n'ubundi muri irusange bakaba amaze kugenda bahagera umukinnyi wa mbere usohotse akaba yitwa Azizi Basane akaba asohotsemo neza cyane bagenda mubona Maestro Hatari uca ku Rwanda rw'iburyo hanyuma team manager nawe amaze kuba asohoka neza cyane abandi bamwita umunyezamu Kadim Ndiaye kamaze kugenda asoka aye nako na video analyst w'ikipe ya Rayon Sports nayo Hatari yamaze kugenda asokamo neza cyane none yuko kipa Rayon Sports rwose ije ituze bamwita Adama Bagayoko Maestro International kamaze kugenda hajya aravuga ati bimeze bite bamwita Niyonzima Olivier Sef ukikina mu kibuga hagati nka nimero 6 cyangwa se mu kase amaze kugenda hagera Ganijuru Elina we akaba asotsemo neza cyane hanyuma rutayizamu Hatari Falinganya kamaze kugenda ahagera munyezamu ndikuri yo passe yamaze kuba nawe asoka abona abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports amaze kugenda bahajya n'ubundi muri rusange mu kanya gatoya bagiye kuba bakina umukino utoroke n'ikipe ya Bugesera Bugesera idasanzwe batsinda muri championa ariko mu gikombe cy'amahoro bwo ikaba yarabatsinda mwita Lukundo Abdulrahman Paple Richard Ndayishimiye International kuva mu gihugu cy'ubundi amaze kuba ahagera abandi bakinnyi bagiye batandukanye ndimo ndabona International Yusuf Diagne akamaze kugenda ahagera amwita Omar Nying International defenseur Hatari Monsieur Paple amaze kuba ahagera hanyuma umukongomani Hatari Imabre warumaze iminsi afite ikibazo cy'imvune nawe akamaze kugenda ahagera Ombalenga Fitina yamaze kuba ahagera yitwa Captain Muhile Kevin namaze kuba agenda hasesekara Maestro Chimimana akamaze kugenda ahaseka neza cyane hanyuma itaseru Mogo Al Omar nawe n'umukinnyi ukomeye cyane w'ikipe ya Rayon Sports akamaze kugenda ahagera wanyuma akaba yitwa Bugingo Hakim akabariwe usotse modoka ikipe ya Rayon Sports. Ni ikipe ya Rayon Sports imaze kuhagera rero mu kanya gato ku isaha y'isaa 9 zuzuye neza cyane. Baraza ko batangiye umukino ukomeye cyane bazo guhana ikipe ya Bugesera. Na makipe navuga yuko yenda kwandika ikipe ya Rayon Sports bagiye gufacinga umutoza witwa Haringingo Francis Christian ubwo bahuraga mu mikino y'igikombe cy'amahoro ngirango ikipe ya Rayon Sports asize muri ikipe ya Bugesera. Abantu bakibyibuka igitego cyatsindwe na Ruhinda Faruk hano kuri Kigali Pele Stadium cyari igitego cyababaje abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports abenshi bumvaga yuko babasha kuba bagenda babona insinzi ariko biza kurangira bita bagendekeye neza basezererwa na Haringingo Francis Christian
Benshi batekereza bati se biraza ko bigenda gute equipe Rayon Sports imaze iminsi yitwanda cyane kuva mu mikino ya gicuti yagiye ikina igitandukanye yakina amakipe arimo Mukura Victory Sport ejo bundi yakinye n'ikipe ya Mukura Victory Sport nano nano kuri Kigali Pele rutayizamu hatari ku gitego cy'umutwe witwa Faringanya yaje kuba atsinda ubwo nabandi bakinye bajye batandukanye bose bari bahari bameze neza cyane reka rero tugaruke kucyo imibare ivuga ubundi ari nayo ngenda nsorezaho neza cyane aya makipe yombe amaze guhura inshuro 17 muri shampiyona kuva mu mwaka 2015 nibwo Rayon Sports ndetse n'ikipe ya Bugesera zatangiye kuba zihura muri shampiyona cyiciro cya mbere mu Rwanda ariyo Rwanda Premier League hanyuma inshuro 17 amaze guhura Rayon yatsinze mu inshuro 15 hanyuma banganya inshuro imwe ekipe ya Bugesera itsinda Rayon Sports inshuro imwe gusa Rayon Sports imaze kwinjiza ibitego 15 hanyuma I mean 32 hanyuma Bugesera injiza ibitego bitandatu hanyuma Rayon Sports kumwanya wa kane n'amanota kumwanya wa kane hanyuma ikipe ya Bugesera kumwanya wa 12 hanyuma nkuko nabikubwiraga neza cyane ikipe ya Bugesera ikabiseseka no kuki kuri Kigali Pele Stadium mabona team manager Eric Dinho ameze neza cyane mu cyo aravuga ati gahunda zo zimeze gute nabonye ku mugoroba yarayatangaje avuga ati ekipe Rayon Sports ngo baraza kwinyabika nibyo tuza kuba tureba neza cyane banako muri navuga yuko wenda muri bis bajemo bameze neza cyane aho n'abasore bagiye batarukanye bamwe nk'abanyarwa bo Moise bameze neza cyane bavuga bati ekipe no munsi iraza kuba ifesinga ekipe ya Rayon Sports yongere ni ekipe ya Bugesera imaze kuba isesekara hangaha nabo barimo barasenga ati gahunda zose ziteye zite anako dusuze international ubitumenya neza cyane akaba yitwa Ntare Julius niwe uba dusaba uburenganzira bwo kwinjira kuri stade ariko champion ari yabo champion ni yaba uyu nguyu ni boss hatari neza cyane muri rusange abakinnyi rero kaba barimo barasenga abiyambaza rurema cyangwa se imana muri rusange ko bambashije kuba hagera ari amahoro ni ekipe ya Bugesera iri ku mwanya namaze kubabwira mwanya wa 12 akaba ariho yiryamiye imeze neza cyane ni ekipe ya Bugesera irimo abakinnyi bagiye batandukanye yavanye witwa Iracyadukunda Eric mu ikipe ya Kivu Sport abakinnyi barimo usura hazo kinye ikipe ya Rayon Sport Mucyo Didier Junior arahari neza cyane abandi kinye bagiye batandukanye ba Yannick Mwana Wif International nawe abahari neza cyane nabandi bakinnyi bagiye batandukanye barinda Faruk Adams nawe abameze neza cyane rero koko byameze neza cyane amwita Eric Dinho akaba ari we usotsemo neza cyane bameze neza cyane abakinnyi bagiye batandukanye bose bakaba bahari akaba yitwa Vanwa Chi waceme makipe agiye atandukanye kwa mu ikipe ya Rwamagana akaba yitwa niyo mukiza Foste hanyuma abandi bakinnyi bagiye batandukanye kuva mu ikipe ya Itenseri umunyezamu bagenda mubona neza cyane nawe arahari abo n'abakinnyi rero b'ikipe ya Bugesera amaze kuba bahagera hanga mu kanya gatoya icyo nakubwira nuko ruraza kuba rwambikanye muri stade ya Kigali Pele Stadium ndaje nkubwire n'abasifuzi bagiye kuba basifura uyu mukino nabo baza kuba basifura uyu mukino nako abasore b'ikipe ya Bugesera bazanye miziki atari damo navuga ati gabonazo zizimeze gute neza cyane nako bameze neza cyane baje muri mood iteye ubwoba iryoshye bameze neza cyane bishime yuko babasha kuba bagenda batsinda uyu mukino uza kuba utoroshye neza cyane amwitanik umusore wa chama kipe yatandukanye n'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'ikipe ya APR Football Club nawe akamaze kugenda asoka hanyuma rero icyo nakubwira nuko amakipe yombi akaba amaze gusesekaranga kuri Kigali Pele Stadium umukino uraza kubutangira ku isaha y'isa 9 icyo nakubwira nuko abasifuzi bagiye kuba basifura umukino yitwa Nizeyimana agiye kuba awusifura neza cyane nk'umusifuzi wo mu kibuga hagati hanyuma umusifuzi wa mbere gitambaro akaba yitwa Karangwa Juste umusifuzi akaba ari wa kabiri akaba ari Habumugisha Emmanuel hanyuma umusifuzi wa kane akaba ari Kaitare David hanyuma match commissioner akaba ari Rurangwa Alon n'ugiye kuba uyisifura neza cyane nabo ngabo bose bagiye kuba bakora kuno mukino kuno munsi hanyuma reka mbashimire cyane twa Eric Munyanore Karikeza nshimire na international hatali ekta mevini pro na warutubere ku mashusho hanyuma ubwo reka turebe ubwo icyo navanga icyo bitango team alive za makipe yombi kamaze kugera hangaha ubwo kuba kunza makipe yombi nabifuriza insinzi ku mukino w'uno munsi nubwo bitaza kuba byoroshye mukanya gato mu mukino uraza kuba utangiye neza cyane.